Ibihe byiza kubakurikirana ibiganiro by'Ubumwe Media. Uyu murimo muri umva ni Dr Rumumba, umwami w'abagore, umwami w'injyana gakondo, umwami w'isi. Yewe, bitewe n'ibyo ukora, ngiye nkubwira yuko nkukunda mbikuye ku mutima. Cyane cyane ndasuhuza abantu baherereye mu gihugu cyo muri Amerika, yewe no mu gihugu cya Canada, yewe no muri Belgium, batwereka yuko badukunda babikuye ku mutima. Cyane cyane ndasuhuza umuntu witwa Papa Keria uherereye mu gihugu cya Belgium, atubwira yuko adukunda abikuye ku mutima. Uno munsi rero nagerageje kongera kubazanira umutumirwa maze iminsi mubona kuri kamera zacu bitewe n'ibikorwa agenda akora. Ikiganiro kimwe mwarakibonye, icya kabiri murakibona, n'icya gatatu murakibona. Yewe mumaze kumenyera, yewe mumaze kumenya. Niba umushaka, niba ushaka yuko yakwamamariza cyangwa yagira ikindi agufasha, wamuvugisha, yewe wakoreka muri comment niba umukeneye, yewe tukaguha nomero ziwe. Uno munsi umukobwa yanyandikiye arambwira ati: "Ndagira ngo uno munsi ntungure umugabo wanjye." Nanjye nta kindi nahise nkora, namubwiye ati: "Wereka mu Kubumwe Media ugire ikintu wikorera, yewe n'abantu badukurikiye barebe niba abagabo banyu babakunda by'ukuri." Ese wowe unkurikiye kumwe Media, niba ufite umugabo, uri umugore, ese umugabo wawe aragukunda by'ukuri? Ikintu nyewe nakubwira, wowe uzagerageze umvugishe nanjye nkwakire imbere ya kamera, yewe ugerageze utungure umugabo wawe, wumve niba agukunda, yewe wumve n'ibyo akora, kuko hari igihe ushobora kuba ukundana n'umugabo utazi ibyo akora, yewe ugasanga ni maneko, yewe ugasanga ni umujura, yewe ugasanga akora n'ibindi bigiye bitandukanye, ukagira ubwoba. Icyo nakubwira, utege amatwi, muramubwira yuko ahantu hose hagiye hatandukanye, niba urimo uroza ibyombo, niba utwaye imodoka, icyo nakubwira, ibyo urimo bishyire hasi, utege amatwi, unege amatwi, yewe nawe umutege amatwi, wumve ibyo agiye kugusangiza. Yewe ndabizi yuko ko biraza kugenda neza. Icyo nakubwira, welcome ku Bumwe Media ine. Murakoze cyane. Nubwo nkuhamagaye izina ryawe, hari abantu bakubonye ubwa mbere. Amazina yawe, aho utuye n'ibyo ukora, dukore gahunda yacu. Nitwa Neza Ani, mu rugo ni Nyamirambo. Ndumva Ehe. ibyo bihagije. Mu rugo ni Nyamirambo. Ineza ni uri keza. Urakoze Uri cyane. mwiza cyane, murambikubwira. Ariko izina ryanjye urivuga nabi. Nitwa Neza, apana Ineza. Ntabwo ari Ineza. Ni Neza Ani. Neza Ani. Neza, apana Ineza. Okay, abakurikiye Ubumwe Media, ngo amazina yiwe ngo Neza Ani, mukobwa mwiza cyane. Ni ukuri kw'Imana, uno mukobwa ndamubatuye, kuko bitewe n'ubwiza afite, utwiso tw'inyana ifitiye, amazuru meza ifitiye, iminwa myiza ifitiye, yewe n'amenyo meza ifitiye, we n'itako rikura abagabo yewe yifitiye. Icyo nakubwira, ndamugutuye aho uri hose hagiye hatandukanye. Rero ine, uri tayari? Cyane. Ejo bundi rero warampamagaye umbwira yuko ushaka gutungura umukunzi wawe. Nshaka kumutungura. Ngo ahora akubeshyabeshya, ngo ni nkaho akubeshyabeshya akubwira yuko agukunda, ariko ntabwo ujya ubyizera. Ntabwo njya mbyizera, niyo mpamvu nshaka Ase kumutungura. biterwa n'iki? Niba akubwira ko agukunda, ntabwo.